and welcome to my channel. Reka tutangire umunsi neza, tuyitangire na positivite, tuyitangire na gushimira abantu, gushimira Imana, turahari, tumeze neza. Reka twige Kinyarwanda. Tugiye gutangira. Akaswiti cyanjye kiraryokesha. Isomo ya 3. Episode ya 3. Okay. Intimba ntiyica, hica akazirikano. Intimba ntiyica, hica akazirikano. Hano bari kutubwira ibintu bakubayeho biri nabi mu muzima yawe nabwo bikwica. Intimba nabwo yica, ariko ni ibitekerezo bikwica. Mu Cyongereza baranditse bad thoughts lead to bad health. Birajyanye, bivuga ko abatekerezo mabi bizana ubuzima bibi. Imigani ya 2. Inturo ntimenya aho yafashe inkoko. Inturo ntimenya aho yafashe inkoko. Inturo nakanyoni kivuze induru mu gitondo ya kare. None se iyo nturo wari kuvuga yafashe inyamaswa y'abandi bantu, yafashe inkoko ya nyirayo. Iyo nturo yashatse kwirira inkoko, niyo mpamvu yayifashe. Kubera ko iyo nturo yariye inkoko z'abandi, yibagiwe ahantu yariye inkoko, niyo mpamvu azatsubirayo. Ni gutyo baramuteka, baramufata. Mu Cyongereza baranditse criminals always return to the scene of their crimes. Ni bimwe. Inzira ntibwira umugenzi. Inzira ntibwira umugenzi. Inzira ntibwira umugenzi yishaka kuvuga ko umuntu yatangiye urugendo, nabwo uri umuntu uzarangiye urugendo. Uzabona ibintu bigutega, uzabona abantu bagufasha, uziga amasomo. Ni gutyo umuntu yatangiye iyo rugendo, umuntu yarangiye uyo rugendo nabwo bari mimwe. Kubera ko ibintu byamubayeho Inzira bizamufasha, biramuha imbaraga kuba umuntu ushobora gukomeza. Mu Cyongereza, he who could predict the future would be rich. None se biratubwira umuntu ushobora kubona mu ka future kawe. Yego, umuntu ushobora kubona mu ka future kawe azakira. Nibyo bavuga. Imigani ya 4. Ishyano ya ry'undi rirahanika. Ishyano ya ry'undi rirahanika. Hari abajajwa. Reka tuvuge ukuri hano. Hari abantu bari bajajwa. Abantu bari bajajwa bashobora kwicarana abandi bantu, kuvuga abandi bantu, kuvuga ibintu by'abandi bantu, ariko ibintu bye ntabwo ari bivuga. Bishobora kuba ari kuvuga uwundi muntu, maybe no ari kuvuga biramubereye, ari kuvuga ibindi bintu, ari kuvuga abandi bantu. Ni gutyo abantu bameze gutyo, ugomba kwitonda. Kubera ko n'abantu bashobora n'abantu bavuga za bla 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 gusa, n'abajajwa, n'abantu bavuga amagambo, n'abantu nta kintu bafite gukora mu buzima bwe. Niyo mpamvu bicara kuvuga abandi bantu. Ni gutyo. Mu Cyongereza baranditse it's the pot cooling the kettle black. Safuriya ni safuriya yo gutekamo. It's the pot cooling the kettle black. Hano baravuze ko ni safuriya yita imbirika mu kara. Tuzi
ke isafuriya ishobora kuba umukara, ibirika ishobora kuba umukara. Niyo mpamvu babonye n'abajajwa hano. Isafuriya ni injajwa. Isafuriya ni injajwa. Okay. Tugiye kurangira. Ayo abavandimwe bavumbitse akarenge avunamo akawe. Ayo abavandimwe bavumbitse akarenge avunamo akawe. Abavandimwe ni abavandimwe, famille, abavandimwe. Bavumbitse akarenge, bavumbitse. Ngenda tekereza ko bishaka kutubwira abantu bose babara. Obye kandi ikintu byiza abantu bose bishima ni gutya. Abavandimwe bashobora gufata isomo isomo y'umuntu gutyo na kugenda muri direction ya nyirayo. Ufata isomo and gutyo ushobora gutera imbere mu buzima. Mu Cyongereza baranditse learn to live and live to learn. Gute tuvuga mu Kinyarwanda? Learn to live to learn. Fata isomo z'abandi bantu gutyo mu buzima byawe uzatera imbere. Nibyo bishaka kuvuga. Donc, murakoze uyu munsi. Thank you so much for tuning in today. And this was episode number 3. As always, thank you so much. Drop your comments below, subscribe and share this video. If there's something that I explained and you don't actually agree with it, drop your comments. If you think the interpretation was maybe off, drop your comments. If you think the pronunciation was a bit off, drop your comments. Anyway, have an awesome day, guys, and I'll see you in my next video. Ciao.